Nyagasani yarabikoze. Ngwino Miki, ngwino bakureba. Aye. Uyu niwe witwa Miki. Yego. Niwe nyiri filime yitwa Icyumba Cyanjye. Yise amazina. Niwe nyiri Ikinyoma. Isezerano ry'Ikinyoma. Ndengera. Ndengera. Eh? Ndengera. Hanyuma akaba aje Itangiye kugira ngo bushya. ashyireho touch ya nyuma. Sha, umaze Ariko kuyimenyera arakuriwe pe. noneho. Inzu mutuyemo. Ngo amaze kwimenyera isura. Inzu mutuyemo warayimenyereye se agaraye. Haguruka ashaka dusuhuze ntuze. Umugeni wa Yabuze ni amafaranga. Nta mafaranga ndibona, ariko igicuro. Erega nawe ya ni reka ndasoje. Ego. Byari burya si burya. Kandi none nawe nateye imboni. Sha, wanze kuza, wanze. Nuko Juju, Karame. wakoze cyane. Wakoze Nyagasani cyane. abe mu bintu byawe. Uramubona aga Direct. Shema, erekana umuryango wa Miki sha. Erekana umuryango wa Miki, werekane baje kuronkingira marene. Erekana umuryango wa Miki. Wa Nyagasani yarabikoze. Ngwino Miki, ngwino bakureba. Aye. Uyu niwe witwa Miki. Yego. Niwe nyiri filime yitwa Icyumba Cyanjye. Yise amazina. Niwe nyiri Ikinyoma. Isezerano ry'Ikinyoma. Ndengera. Ndengera. Eh? Ndengera. Hanyuma akaba aje Itangiye kugira ngo bushya. ashyireho touch ya nyuma. Sha, umaze Ariko kuyimenyera arakuriwe pe. noneho. Inzu mutuyemo. Ngo amaze kwimenyera isura. Inzu mutuyemo warayimenyereye se agaraye. Haguruka ashaka dusuhuze ntuze. Umugeni wa filime. Amacumu se ashaka ukamuhobera yunamye. Ngumva nyumvira n'izina ryiwe afuha kubi. Kandi ariwe Aritonde. ubibyivugiye abimubwiye Oya, ngo muhobere nanjombe neza. amacumu. Muhobere neza, nta kibazo Samusi. Cyakora ni nyiramacumu. Ko muturangije mu kiganiro? Eh, none se wumvaga Kugenda niyo. Eh? Nabikubwiye se. Wamaze Bimeze neza. Sha, mwaretse Eh. ibintu banyase telefone Miki ngo ntabwo nemerewe kureba. Washyire nyuma y'amasaha 2. Yego. Njyewe naje mu kiganiro cyo kwa Sabireka ngo ubuhamya. Eh. Icyumba Cyanjye yari iri ku mwanya wa nyuma. Reka tumuhe mikoro. Bagiye guha ubuhamya bw'amateka abereye kwa Sabe nawe ariyo akugirirwaho. Amina. Naje Indi ntebe yemwa. Naje kwa Sabe nari guhumeka, urumva? Indi ntebe. Ceceka nanjye ndapfuye. Urabizi ko twari twarakoze igeno ritari kurebwa. Twaje hano filime iri ku mwanya aryo si wari uwa nyuma. Icyumba Cyanjye twasoje filime iri ku mwanya wa mbere na comment 700 mu isaha imwe gutyo n'igice twakoze. Rero nawe bikugirirwaho gutyo. Amina. Eh, Uvuye gutonorezwa hese none? Hanyuma rero filime iragenda, ntugire ikibazo. Nana nakubwiye ngo ninanga uzakora indi. Oya, ugomba kubyakira, nta mpamvu yo gupanika. Eh, None se Sabe, marene uramubwiye? Félicitations mu kwikorera. Amina, merci Muri beaucoup. stress z'abakinnyi, ariko si cyane. Umukinnyi afite wakaba yahangayikishije n'uyu. Kuri shoot ya mbere teremusi yaramenetse. Ibyo ntabwo ari byo. Cyane ko njye nta kintu kirameneka. Hari Niyo ikintu uzi mpamvu. Ameza yanjye bayicayeho barahengamika. Yarahengamiwe, ariko ntabwo ari abakinnyi bayimenye, nambabeshe. Rero Miki, twakuvuzeho kare wayo, twari tuzi ko ugiye kuba Shemu urangira mubi urangwa. Umara, ariko ntukagira amahane, dore umugabo arahaye imbere yawe. Shendere gaza Ariko ubwenge. mfite amatsiko yo kubona amaso ku maso. N'ubwa mbere. Ubundi nkuziho Samusize ni ubwa amahane. mbere. Urabona ko yabe amaze kumenyera Twahuriye Urabona ko yamenyereye iwanyu, urugo. kwa Clapton. Oya. Urabona ko yamenyereye urugo Yari nyine. afite. Urabona ko yamenyereye urugo. Sha, yarayikumenyereje inzu mutuyemo. Eh. Sibyo? Ubu yagaye gutambagizamo mu byumba hose, akakwereka ati dore nanga. Eh, nukuri. Eh? Kabisa. Rero Miki, twakuvuzeho kare. Mwamvuzeho ibiki? Twakuvuzeho mu gushimira. Bagushimiye by'umwihariko, banashimira umuryango wa Agira Neza. Agira Neza. Hanyuma ariko nanone hari icyo tutakuvuzeho ugiye kwivugaho kuri wowe na Juliet. Ni iki cyatumye muhuza? Kuri kano kantu chérie ndi kubwira. Oya, kareka, nta kibazo byose, ko n'ubundi ntari mwiza. Ah, Abeza ni mwiza. Ikintu cyatumye duhuza se buriya ni igiki we vuga? Mvuga aho barakubajije ngo mvuge. Ni iki cyatumye Nanjye muhuza? nuko navuze, nahise mvuga ngo vuga. Ni iki cyatumye Mvuge se, duhuza? mfite umwuka sindiho. Ikintu cyatumye duhuza se ubu navuga ko Wowe na Mutamba nyine mwabaye inshuti cyane, kuko nibuka hari igihe wahamagaye agumubwira uti filime ya Mutamba iri kugenda. Iki cyatumye duhuza Cyangwa nawe gusa? yakarita arayigira. Eh, Sha, yarayanduye. Nikagira karita bahuriyeho. Ndo abo bombi, dore ibyo bintu bagiye kuvuga. Oya, ariko ikintu twahuriye cya mbere Munyangire aba. Uri kumva, mbere na mbere Mutamba ni umuntu Ngaho ibaze. Umbambwira ikintu mukundira. Yego, eh. Aranduta, ariko ni umuntu wa mbere wubahiriza Nanjye isaha mu kazi. Reka nkubwire. Oya, araturuta. Ngewe umuntu wubahiriza igihe Ntabwo nubwo ameze njye nk'abakuru. cyananiye, ariko. Ntabwo turapfa isaha kuri tele. Urumva, nyuma y'ibindi ni na wa muntu mu b'inshuti nyine, mu bintu byawe nyine akagufasha. Mu bintu byawe. Akuzisa musubiza. Karame. Noneho kuba atakwitabye, hari ubundi buryo yitabye muhamagaye ngo Samusung. Samson. Ahaha, baneza. So uri hano. Mutamba n'umwana mwiza. Mutamba ni imfura. Wari uzi ko tumaranye imyaka 7, njye nawe turi inshuti, dukorana ibiganiro. Twujuje anniversaire y'imyaka 7. Noneho yanampaye kado. Katurebe, nanjye yarayimpaye. Yarayiguhaye imeze nk'iyanjye se? Katurebe. Umve ko aka kantu ari agakurumba k'amadolari. Baneza Miki. Ese Ko nta mafaranga washyizemo? Neza. Oya, turabisubiza inyuma. Ntabwo twari twakwa Kandi ubu baguhaye ikintu kiriya kintu cy'ikamba baguhaye. Y'imyaka 7. Oya, yampaye umwenda, ariko barambwiye ngo ni mwiza, ngo witwa Amaso. Ntabyo nzi ko Ni umwenda Aka ni umwana agapfunyika azambara. k'amadolari. Ni umwenda azambara. Nabibonye. Ubwo imyaka wese nta n'umwaka urashira watuje. Umwaka wenda gushira. Dore muha amafaranga nyuma Uri y'imyaka 7. kusubiza inyuma. Ubu hano ni imyaka Dore 7. ukuntu ariko yanzunguriza imbere. Ndagusengera nugera imbere uyabure, kuko urimo unayazunguza cyane. Amafaranga. Nuko urakoze Miki, igendere. Nari ndimo nsoza, twarimo dushimira aba bantu. Abicaye n'ubundi Ishyire birarangiye. ishyire shema. Si birangiye? Ah, byose ni kimwe, byose ni kimwe. Undi papa ayigendemo. Reka dushimire. Akose we. Hari Nawe ikibazo Samusoni yarakwanduje. Umva, ujya ubona ukuntu Mutamba yamaze kukwandura. Ariko yaranananotse. Uramubeshya, ariko nyine nta kundi. Yawe hari video ye nigeze gushyira muri groupe sabe. Video ndayikwereka. tuganira njye nawe. Oya, nayo ni iyindi. Yari ari kubyina. Mpagaze ndi kubyina. Izosi ritagaragara. Bingahe? 110. Ubu ugeze ku 110 ubu ngubu. Akora 150. Mbere wari ufite 150, ubu ufite 110. Arasetse, aratembaga. 110 ubu Samusoni none. afite bingahe? Samusoni afite bingahe? 85. Nese nkurusha. Nese Miki si murusha utura 15 gusa. Umenye ko hari ibintu Mubaze. Miki afite 98. 95. 95. Njye nganya ibiro n'umugabo wanjye. Ngo gutya. Sha, muba mwataniye koko. Zasumbu. Mwese muratwize. Arabyuka mu gitondo akireshyeshya mada. Uriya niwe Niwe uvunika cyane. Oya, niwe ufite ibiro byinshi, kuko wowe hari ibintu bigera nko kuri bingahe ufite adafite. Amazi mu nda. Imitemeri, ubwo ndavuga amacumu. Nayo ngatanga abiri. Amabere. Baretse wumve. Iri inyuma y'inzu aha. Ntaho. Hanyuma bo icyubahiro Imana arakibahaye, mwese murubashywe, ariko urakimurusha. Aye, kuko uri umugore. None se, oya, uko byagenda kose umugore si umuntu. Miki, warakoze gukunda Juliet, ni inshuti nziza. Ahubwo Juliet, ahubwo yagashimiye agaba munkundishije. Juliet. Kuri pe akawanjye. Naba muda. Oya, nari nkoze. Kandi njye nta mutima. Uyu mwana nta ruhare umufiteho, si uwawe. Uyu nahaye gift. Ese uyu mwana agasigaye amwihakana? Wagombaga guhura. No mu biganiro mvuze ntimuratwite Akomeka ngo nkandira ni iki? akanyenyeri mbivuyemo. Aga ntabwo narambwiye ntiyinda ifite umugabo. Aga basi reka ngure Oya, fanta. baravuze ngo iyo umuntu ngo atangaje cyane ngo Are we. Reka ngure fanta ntaribi. Umuntu iyo atangaje cyane ngo bigenda gute? Baramuzinga, ariko Imana Bande bazinga se bazinga? Imana natwe mu izina rya Yesu. Imana. Umuntu wese No. wambuze yihangane. Uze muzakora Mureke ni koperative nagiye kwa muganga. Ngo pe. Tuzakanda. Mwese Tuzakanda mwaje. aga. Tuzaza. Aga niwe tuzakanda, Ngo natwe bazakanda. tutagukanda. Ngo tuzamuha inzoga bita Ariko rero ingana. aga ntunsuzugure. Miki, Ndabona ko ari wowe ibintu wumva iyo mbakoze umuntu biri aho bamuvuze ngo ngaho. baramukanda bakandi. Ntabwo agafanta. Ntabyo nzi. Hmm? Ntabyo nzi, baza Samusoni niwe mukuru. None ubu aga niba mukanda bazakanda iki? Bavuga bakandi iki? Ngo urumva hari inzoga bita inkandamanuza. Amaki nyine yavuga. Uko byagenda kose abajya kumera nk'amateke. Inkanda amateke. Ariko y'iki? Y'umuntu. Y'umugabo. Ushaka ikiganiro cya Samusoni na Miki bonyine. Ikibazo ni uko ari umusilamu. Ntabwo ari umuyisilamu. Reka da. Mu ADPR. Agasa ni umusilamu. Hari umu ADPR witwa Aga Promota se? Agira Agira neza. neza. Agira neza. Pacifique. Igira neza. Agira neza. Nyagasani. Pacifique. Yego. Yego. Agira neza Nyagasani, ko ari umukatolike se? Akosa. Aba ADPR bavuga. Aratangiye. Igira neza. Agira neza. Oya, ntiyagira Kuki neza. se atagira neza? Erega agira neza ni n'umuntu wenda bari kuvuga, cyangwa se akaba yararyiswe na nyina. Njye se ko nitwa Mukobwa Ashaka Jana? kuvuga ko se agira Agira neza. neza. Kutumva amazina, ngiye ko nitwa Mukobwa Jana. Mukobwa Jana ni amazina meza cyane. Sifiwe. Ni nayo mpamvu yagukoye. Ni ukuri. Mbi. Ubye kabiri. Nabwo ejo bundi. Eh, Ugiye icyago. Buragusubije. Akubye kabiri, nta kibazo. Yesu we, ariko Juliet, kuri gutaha amafaranga mbere yawe. Nuko. Ubereye hehe? Nawe Ubereye naguhe. hehe? Samusu. Ariko ntago Samusure. nkoze projet Soje kugira ikiganiro ngo muri kumwe officially. twana. Yego. Mutamba, genda Nyagasani, ibintu byawe birimo niho nari ngeze. Ari umushuti wawe. Genda ubone umugisha, genda ubone views.